kuko nyine utazi ubwenge utarize ibyo kubyina na ahantu byakugeze ariko natize na ubwenge kubyina biramutse bitagishoboka bidagikunda nicyo kintu ukinumva wakora sindi kintu nakora nakina comedy bivuze ngo uri umubyinnyi ukaba n'umwakteri wabasha gukina comedy ni iki gituma ubyuka avuga ati sindi bujye muri televiziyo cyangwa se kubyina ndaza gufata umwanya wabyo reka njye gufasha abandi uturimo two mu rugo biva kuki ese karyo ubyina waje kuza mu tu video karaka video ka mbere kaje kugaragara urakibuka karaka video bagafashe gute byagenze se kujya gukora karaka video gakorwe none se waje guhura gute na n'umuntu akakanya urimo kureba urimo kugufasha kujya ngo kubyina biza kugira kamara twengeye kubasuza nshuti bakunze ibi biganiro byacu bya buri munsi nakomeza kubifuriza umwaka mushya muhire ni iminsi mike cyane ishize umwaka utangiye ntabwo turamara igihe kinini ingamba zo tugomba kuzitangira ni nyinshi cyane hari byinshi biba bitaragenze neza mu mwaka ubutambutse ariko biba bigishoboka yuko umwaka ugiye kuza kari amahirwe ubonye kugira ngo ubashe kugira icyo wakora no kugira icyo wageraho mu buzima bwa buri munsi uyu munsi rero tugiye kuganira n'umwe mu bantu bakomeye cyane mu ruganda rw'imyidagaduro numwe mu bana bato bazamutse neza numwe mu bana batigishye cyangwa se imbuga nkoranyambaga zavuzeho byinshi cyane nkuko murimo kubireba muri kamera zanyu n'umuhungu bita Karyuri Karyuri bite byiza umeze ite se eso ariko ndabona bishimye tubwire ndabona ufite akantu k'akanyamuneza muri iki gitondo umeze neza warose iki nacyo narose ntabwo urotose Ago ngonda kurota. Ago kunda kurota. Ago wabinkora. Ngo tujye utangira rero twibwibwira abantu badukurikiye, ubabwira amazina yawe n'ishozi kari Karyuri witwa Karyuri ariko none bagiye kumenya kuri Karyuri ninde. Karyuri ni umuntu ukunda kubyina. Yitwa nde amazina ye yukuri. Itangishaka Bright. Yitwa Itangishaka Bright. Ubu kubakanye kugira ngo yite Itangishaka. Itangishaka se waba hari indirimbo ya hari indirimbo zitwa Itangishaka urayizi? Ya Fireman. Ndayizi. Urayizi? Neza. Asamwe ngo irimbo utabishobora. Karyo none se ugiye kutubwira rero ubuzima bwawe mbere yuko utangira gukora iki? Kubyina. Tujye kuganira na menye Karyuri ukuntu yisanze abizina muri cyo tujye kuganira ku mateka ntabwo ndi bukubaze turaba turimo kuganira udusangize ku buzima bwawe n'abadukurikiye nyine babashe kumenya Itangishaka Bright ari Karyuri ukuntu bimeze ufite imyaka ingahe ufite imyaka 10 yose urayifunze yose 10 urayujuje uyu mu wakangaho bo mu wa gatatu uyu tujye utangira tubwire ahantu wize muri maternelle utubwire nyine ukuntu kuri nyine tuganirize. Maternelle ntago nayize. Warasimbutse? Ntago wabidukora. Uno se wageze mu wa mbere gute? Niho natangiriye. Ewe watangiriye mu wa mbere. Akuri umuhanga. Uje utangira mu wa mbere wize hehe. Tubwiye nubwo nyine ku munsi wa mbere ujya ku ishuri ukuntu byari bimeze. Abantu benshi wajya ku ishuri bwa mbere bararira. Barizwa n'iki? Ntabyo uzi? Ntabwo warize? Ibyo kutubwira ukuntu nyine wagiye ku ishuri bwa mbere. Ku ishuri nanjye ni ibintu nakundaga kwiga kuko nyine utazi ubwenge utarize. Ibyo kubyina na ahantu byakugeze ariko natize na ubwenge bivuze ngo abantu bose barimo kudukurikira cyane cyane urubyiruko cyangwa se abana bivuze ngo bataramutse bize ibyo bashaka gukora byose ntibabigeraho batarize ariko noneho rero mbere yo kumenya kubyina ntabwo bavutse uzi kubyina si byo ugiye kutubwira ubuzima bwawe mbere yuko nyine umenya kubyina ugere naho ukuntu waje kubyina kubyina nyine ukuntu byatangiye kera nyine uri mutoya ubitubwire ni byose ni
kubyina ni ibintu nakundaga kureba nk'amavideo abantu bakundaga kubyina. Kubyina nanjye mbona ko kubyina ari byiza pe byangeza ku byaneza imbere. Nanjye mbitanangira kwiga kubyina. Tangira kwiga kubyina. Sasa papa na mama bakujyanye mu ishuri sibyo? Nari umaze kujya mu ishuri iko ubumva umaze imyaka 3 mu ishuri sibyo? None imyaka 3 umaze mu ishuri kandi nakeka ko no kubyina nabyo umaze imigihe gito n'agari kinini cyane. None se papa amaze kumenya ko ugiye ku ishuri akabona ugiye no kubyina babyakiriye gute? Babyakiriye neza ariko ikintu cya mbere bashakaga ni ukwiga. Ariko nyine nanjye kuba ko ibyo bashakaga nibyo nibanzeho cyane. Nibyo bibanzeho cyane kugira ngo babashe nose nicyo babashe gukora kugira ngo babashe kumva ko ugomba kubyina kandi nawe ukagomba nabo bakacya kugomba kwiga. Nyine ni ibintu babonaga nkunda gukora nyine nabyo narinze. Nakundaga gukora ibyo mbonye. Ababyeyi banjye nabo nyine bakabona barakabona ni byiza. Akabona ni byiza. Ese karyo kubyina biramutse bitagishobotse. Nicyo kintu kindi wumva wakora. Kubyina biramutse bitagishobotse. Bitagikunda. Nicyo kintu kindi wumva wakora. Sindi kintu nakora. Nakina comedy. Bivuze ngo uri umubyinnyi ukaba n'umwakiteri wabasha gukina comedy. Okay. Noneho kari ugiye kutuganiriza rero abana baba bari mu biruhuko, baba barimo kuri ibintu bigiye bitandukanye, ese muri vacances kari ura babayeho gute? Muri vacances nyine njyewe. Tubwire umunsi muri vacances ukuntu umunsi bigenda, ukuntu babimeze. Muri vacances mba ndi mu rugo. Nyine kwa kundi. Urabyutse mu gitondo, ugiye kutubwira ubyutse mu gitondo nyine tubwire ukuntu umunsi wawe ugenda muri vacances. Muri vacances umunsi wanjye ndabyuka. Nkabyina. Nkaruhuka. Muri iyo vacances nyine twakuraga amapractice menshi. None se iyi vacances unasanze hari utuntu turimo gukora, baraza kubitwereka nyine turimo gukora. Ni iki gituma ubyuka avuga ati sindi bujye muri televiziyo cyangwa se kubyina ndaza gufata umwanya wabyo reka njye gufasha abandi uturimo two mu rugo? Biva kuki? Biva kuki? Urabyutse mu gitondo niwe wa televiziyo irahari ushaka wanabyina, ariko uravuze ati ngiye karyuri reka ngende njye gufasha abandi imirimo. Nyine icyo wabwira abana? Urumva babyukira mu mateleviziyo muri vacances bagasanga nyine baricaye nta kindi barimo gufasha kandi hari icyo bakwiye kuba barimo gukora. Ikintu bakumba kwitaho bwa mbere mu gukora imirimo. Kandi nanone muri iyo mirimo kwiga ntibyavaho. Kwa kundi muri vacances tuba turi mu biruhuko. Gufasha ababyeyi inuze imirimo. Nabo ariko bakabona yuko ibyo dukora bibashimishije bakaduha n'umwanya wo kubikora. Ariko nanone twabafashije imirimo twakoze n'akarimo. Ese karyo ubyina waje kuza mu tuvideo kari akavideo ka mbere kaje kugaragara urakibuka? Kari akavideo bagafashe gute byagenze kugira ngo kari akavideo gakorwe? Kubyina nyine kara kandi twamenye abantu bose bamenye kubera ko nabonye kubyina ari ibintu byiza. Ahise mvuga ati sindi wakagufashe. Ni umuntu wadutozaga kubyina, wanozaga kubyina, abandi bose bataraza. None se waje guhura gute na n'umuntu aka kanya urimo kureba urimo kugufasha kugira ngo kubyina biza kugirira akamaro? Manager wawe mwaje guhura gute? Kwaje guhura nyine nanjye ni papa wamuzanye. Aravuga ati Karyuri kubyina arabikunze kandi no kwiga ariko reka mushakire umuntu ugomba kumufasha. Nyine nuko yamubonye akaza yadufasha katumenyera imyenda gukoresha muri video. Nta kintu ajya tuburira. Nta kintu ababurira byose arabafasha. Noneho tugiye noneho kugira inama abantu barimo kudukurikira. Karyuri ugiye kubagira inama wabwira ibikuntu abana bagomba kwitwara mu biruhuko, wabwira ukuntu agomba kwita ku masomo, unababifuvurize ko umwana ufite impano agomba kuyikurikira kandi unabwira ababyeyi ko agomba gushyigikira abana babo ku mpano bafite. Babwire. Mm.
nk'umwana ufite impano wenda yo kubyina agomba kuzajya yigaragaza impano afite kugira ngo atere imbere ariko nanone amasomo ari aya mbere mu gihe umwana yize akamenya ubwenge iyo yamenye ubwenge ni ko agenda akomeza atera imbere agahura n'abandi bantu bashya bamufasha mbese n'icyo wabwira abana n'icyo wabwira ababyeyi badafasha abana babo bagomba kubafasha mu masomo bagasubira mu ntuza bagasubira mu makayi bakanabashyigikira mu mpano zabo karyo rero ikintu ugiye gukora ugiye gusezera abantu bifuriza umwaka mushya n'abifuriza ibihe byiza abafana wawe nyine basuhuza bifuriza umwaka mushya babwire proje ufite uyu mwaka muri uyu mwaka wabona ngiye gusubira ku ishuri ndabizi ntabwo muheruka kumbona ndabasuhuje ku bantu badaheruka kumbona ndabapepe ejo bundi wenda muzabona ibindi bintu nzakora sawa urakoze mugire ibihe byiza. Good.